ucitswe ugaca inyuma wabimbwira ubuze icyo muri kumbwira uretse rero utangira uncabiranye kandi nanjye umbaje none nge ndashaka yuko umbwira ye ndaje mubwire nyine unciye inyuma wabimbwira ucitswe ugaca inyuma wabimbwira kansubiza icyo kibazo baje se neza ndetse gusubiza ni nko kumwango sheri wagendera mu mbago utavunika ucitswe ukanca inyuma wabimbwira ucitswe ngaguca inyuma ucitswe ukanca inyuma wabimbwira ndabikubwira kabisa. Iyi video tumaze kureba ni ya Bishop Gafaranga n'umudamu we Honete Murava. Murabona yuko mbere yuko bagirana ibibazo yuko bari bameranye neza. Tugiye kuba twarebera hamwe ibintu bitanu ugomba kwigengesera mu rukundo, ariko Gafaranga nawe ndamuvugaho gatoya. Menambe ndabanza mbe abantu bashya ikaze. Niba ari ubwa mbere geze hano kuri iyi channel y'Ude Empire TV ngo ikaze, kandi subscribe ufungure inzogera kugira ngo hatazagira video n'imwe igucika iturutse hano. So guys, rero Gafaranga ubu tuvugana bamuhaye iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo azabashe kuba yajya mu rukiko kuburana ibibazo by'umugore we bafitanye. Ntanshaka kubivugaho byinshi ku bijyanye na Honete Murava na Gafaranga. Muri iyi minsi urabizi ko ariyo nkuru iri gutrendinga, ariko muri make iby'umugore n'umugabo ibyo bapfa ni ibintu byinshi. Hari ukuntu niba unyinkurikiye uri umugabo cyangwa se uri umugore, uri umusore cyangwa se uri umukobwa, rimwe na rimwe hari ibintu bitagenda neza ngo wumvikane n'umugore, ariko ntabwo aba ari ngombwa kugira ngo mujye kwiteza abantu. So ntabwo mvuze ko buri gihe, hari igihe umugore arengera cyangwa se umugabo akarengera ku mpande zombi, rimwe na rimwe ukabona aragukabirije. Bigiye buri gihe mukagira ikintu mupfa, aribyo tugiye kuba twarebera hamwe, ugasanga hari ibyo mutari guhurizaho, bikaba ngombwa ko wifashisha ubutabera bakaba bagufasha gukemura icyo kibazo mufitanye. Rero nk'uko muri kugenda mubyumva ku mu social media atandukanye kuri Bosco Empire n'abacita, Gafaranga ubu ngubu ari mu maboko, sinzi niba navuga ari mu maboko meza cyangwa se mu maboko y'ubutabera. Ubu ngubu arafunzwe, babaye bamukatiye iminsi 30, ubwo azongera kujya mu rukiko nyuma y'iyo minsi. Kuko rero biri kugenda bivugwa, Gafaranga ashinjwa ibyaha byinshi bitandukanye, bimwe hari ibyo yemera, hari ibyo n'ibyo ahakana, ariko icyaha kiri gukunda kwiganza ni ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ubwo rero niba ari umugore wawe, niba warakoze ubukwe ugakwa, si ngombwa kugira ngo umugore wawe umuhoze ku nkeke bijyanye n'ibyo ngibyo. Kino kintu tucyumvikane mbere yuko ntangira ibi bintu bitanu ngiye kuba nababwira. Umugore wawe ntabwo wenda tuvuge niba yiriwe mu mirimo atandukanye, yagiye guhinga, atashe, yagira ibyo akora mu rugo, abana boza, bisakora imirimo itandukanye. Rero kuza umubwira ngo hindukira, guys, ibi bintu ntabwo ari iby'umucyo. Banza mutegure mu byumvikaneho, ubone kuba mwakora ibyo mukora. Rero kuri Gafaranga na Honete Murava ntabwo nzi niba ari ibyo gusa bapfuye, wenda hariho byinshi bitandukanye, ariko ibibera mu rugo ni byinshi. Nk'abantu bankurikira, guys, mumenye ibintu. Niba ugiye mu rukundo n'umuntu umukunze, gerageza weho nawe mugerageze kumvikana, gerageza weho nawe
guca bugufi. Turagenda tubigarukaho rero. Nabateguriye ibintu 5 by'ingenzi muri video tugiye kuba twarebera hamwe. Ibya gafaranga turaba tubisa nkaho tubishize ku ruhande, bifite ba nyirabyo bari kubikurikirana, ariko ibi bintu 5 nabateguriye tugiye kuba twabirebera hamwe. Ugomba kwigengesera mu rukundo cyangwa se igihe ugiye kujya mu rukundo, yaba uri umugore washatse cyangwa se uri umugabo nkurikira ugiye kureba iyi video, ugomba nawe ibi bintu birakureba. Ikintu cya mbere tugiye kuba twarebera hamwe muri iyi video, twirengagije ibya gafaranga na Honnête Murava, tuzagenda dukurikirana ibyaba no ko ari babiri, tuzagenda tubirebera hamwe tubimenye. Ariko guys, gereza ntabwo ari nziza ntawe muri mwebwe nyifurije nimbi, inzi neza ko ari mbi. Niba ari ikibazo ufitanye n'umugore wawe, gerageza mu byumvikane, nibyanga binaniranye witamanze witabaze imiryango, uje kwa mudugudu witabaza abakuru b'umudugudu, abakuru b'umuryango bose, nibyanga ubone ufata umwanzuro wo kujya waje kurega ikirego cyawe kuri RIB, ariko wabanjije wagoragora. Nawe niba uri umugore ukawubangamira umugabo wawe, menya ko umunsi umwe ushobora kuzakugaruka. Nawe niba uri umugabo ukaba ubangamira umugore wawe, menya nawe ko umunsi umwe bishobora kuzakugaruka. Ibi bintu byabaye kuri gafaranga, biri kuba kuri gafaranga, menya ngo yaba uri umugore yaba uri umugabo, uwo ari we wese bishobora kuba byakubaho. Ubwo rero ntiwitereje iki ngo gafaranga, hari inkuru nyinshi ziri kumuvugaho, iz'ibihuhe biki byose, ariko ahubwo wowe irebe ku giti cyawe, uvuga ati mpagaze nte, bizagenda bite. Rero ntabatindire, reka turebe ikintu cya mbere ugomba kuba wakwigengesera mu rukundo. Ako kara gakiyemo. Ikintu cya mbere ugomba kwigengesera mu rukundo, uwo ukunda gerageza umugirire icyizere. Niba umuntu umukunda bya nyabyo, ukumva mushobora kuzabana, gerageza umugirire icyizere mu byo akora, mu byo avuga. Niba nta cyizere ahangaha kihabonetse, menya ngo no gutandukana cyangwa se kuba mwashwana biba biri bugufi, kuba mwahita mushwana, ntago mwatinda mutarashwana. Gerageza muriho nawe wubake icyizere. Guys, wirinde kumubeshyera cyangwa se kugira abandi bantu beshya we akabimenya, kubera ko nagutakariza icyizere ni imvune zikomeye, n'umurimo ukomeye kuba wakongera kubaka kugira ngo azakugarurire cya cyizere. Iyi video ishobora kubamo ndendeho gatoya, ariko niba unkurikira iyi video kurarikira kuba wayirangiza ukurikirane ibintu byose ko ari 5 ngiye kuba nababwirira muri iyi video. Niba uzi neza ko umukunda bya nyabyo, gerageza umugirire icyizere, kubera ko nagutakariza icyizere ukamubesha 1, 2, 3, icyizere akakiutakariza, kongera kuzakigarura iki cyizere, inzi neza ko bizakuvuna kandi bizakubiza icyuyi. Mwubakemo icyizere, akwizere, niho urukundo rwanyu rushobora kuzakomera rugashinga imizi. Ikindi cya kabiri tugiye kuba twarebera hamwe muri iyi video, nabateguriye ibintu 5 maze kubabwira icya mbere. Ikintu cya kabiri ngiye kubabwira, amafaranga. Ntugakunde umuntu na rimwe ugendeye ku mafaranga cyangwa se ku butunzi afite. Migeze kubikoraho na video, muraza kuyireba mu video yabanje. Iyo ukunze umuntu ugendeye ku mafaranga cyangwa se ugendeye ku butunzi afite, ubwo butunzi bukaramuka bushize, menya yuko
nawe nyine rwa rukundo urabyumva yuko rurahita rugabanyuka. Niba ya mafaranga wamukundiye wenda yari ari mu nguzanyo ya banki, bibaye ngombwa yuko ya banki iza guteza camunara, birumvikana murasigara nta kintu mufite. Niba rero waramukundiye amafaranga, tayari ibintu leta byikora, ubwo urahita umwirukana cyangwa se muhite mubishwanira. Niho hazahita havamo za ntonganya, mutangire mushwane mu bintu bidafite 12 mwakagombye kuba mwakemura. Rero icyiza ni uko wakunda umuntu umukunze utagendeye ku cyari cyo, utagendeye ku mafaranga afite, utagendeye ku butunzi afite, kubera ko nugendera nukora kimwe muri ibyo ukamukunda ugendeye ku mafaranga afite, guys, ndakurahira urugo rwawe ntabwo ruzakomera, ntabwo muzabana n'uyu muntu, yaba ukiri umusore cyangwa se ukaba wararangije kubaka. Icyiza ni uko wamukundira uko ameze, anytime nanagira n'icyaba cyangwa se hari ikintu gishobora kuba cyamubaho, uzagumya umukunde. Naho niba ugiye gukundana n'umuntu umukesha amafaranga, dore ko aribyo byeze mu rubyiruko cyangwa se muri iki gihe, ni umukunda amafaranga, amenya yuko uwo mubano utazigera ukomera cyangwa se utazigera ugera aho ugera. Niba muri kubyumva, menya ko uwo mubano utazigera ugera aho wakwiye kugera, bitewe n'uko hari ibyo uzaba waramukundiye. Ni umukundira uko ari, niba ari umukene, niba nta kintu agira, ukamukunda mbese ugendeye uko ameze, urwo rukundo menya ngo ruzaramba. So mukundire uko ari, wikunda umuntu ugendeye ku bintu runaka. Ikintu cya gatatu ngiye kuba nababwira muri iyi video, gerageza kwihangana. Kwihangana bishatse kuvuga iki? Kwihangana ni igihe umuntu agukosheje atabishakaga ukamwihanganira. Ni igihe umuntu akubwira ibyo utashakaga kumva ukabyihanganira. Ni igihe umuntu agukoreye ikosa ukabyihanganira. Gerageza kwihanganira uwo muntu muri kumwe. Ahangaha nta nubwo bireba umuntu mukundana, ahubwo bireba uwo ari we wese uri gukurikira iyi video cyangwa se unkurikira kuri iyi channel. Guys, niba umuntu agukunda cyangwa se akugirira icyizere, gerageza niba agukoreye ikosa wimwigumuraho ngo umujugunye cyangwa se wumve ko yakoze byacitse, sibyo? Natangiye mvuga agafaranga, wenda Honete Murava yarahohoterwa cyane. Niba koko ibintu bikomeje kurengera, yagomba kujya gutanga ikirego, binarumvikana kuko yabikoze. Ariko niba akoze ikosa rya mbere, rimwe na rimwe ushobora kwihangana ukavuga ati yacitswe, nawe ukabona ko yacitswe. Ariko iyo bibaye kenshi nanone babyita ingeso, ni ukurengera. Rero ikintu nakubwira hano, gerageza uwo muri kumwe mufatanye, umwihangane makosa nawe akwihanganire, niho urukundo rwanyu ruzakomera utagendeye ku by'abandi. Urukundo ni rwiza kandi ni ingenzi. Ubwo rero havuyemo kimwe muri ibi, ushobora kuba wagira ibibazo cyangwa se ibyago, niko nakubwira. Niba umuntu kuko wari umukunda, gerageza kwihangana. Tumaze kureba ibintu bitatu. Ikintu cya mbere tumaze kurebera hamwe icyizere. Ikintu cya kabiri tumaze kurebera hamwe amafaranga. Ikintu cya gatatu tumaze kurebera hamwe kwihangana. Hasigaye ibintu bibiri.
ikintu cya kane tugiye kurebera hamwe rero ni ikihe? Gerageza kubahana. Iyo wubashye umuntu nawe barakubaha. Iyo wubashye umuntu nawe uba wiyubashye. Iyo utubashye umuntu cyangwa se wowe ubwo utiyubashye uba wiyimye agaciro, cyangwa se wowe utubashye uwo muntu uba umwimye agaciro. Niba uwo muntu utamwubaha, menya yuko nta gaciro umuha. Niba koko nawe akubaha, menya yuko aguha agaciro. Guys, nizere ko muri kubyumva. Ndagushimiyeho tugiranye kuri uyu munota, ariko niba uwo muntu muri kumwe cyangwa se niba ari inshuti yawe cyangwa se niba ari umugore wawe cyangwa se niba ari iki cyawe ukaba umwubaha, nawe yakagombye kukubaha. Iyo wiyubashye uba wihaye agaciro, kandi iyo wubashye uwo muntu nawe umuhaye agaciro nawe ukihaye. Ubwo rero ni ngombwa hano, niba uwo muntu akubashye nawe gerageza umwubahe. Wisuzugura umuntu ngo ni uko akubashye, wibangamira umuntu ngo ni uko akubashye, wihohotera umuntu ngo ni uko akubashye. Ahubwo gerageza nawe ubwawe wiyubahe, wiyubahishe n'abandi bakubahe. Nizere ko turi kumwe. Reka twigire ku cya nyuma, ejo cya gatanu gikuyemo ibintu bibiri: gukundana, kubana. Tandukanya ibintu bibiri: gukundana no kubana. Gukundana ni kwa kundi ushobora gukundana n'umukobwa, mugakundana umwaka umwe, imyaka ibiri, ugasanga nta kibazo, nta ribi. Ariko niba, guys munyumve neza, niba koko ukunda umuntu wakagombye kugira ngo muzanabane by'iteka ryose. Niba koko mukundana, umuntu mukundana anytime yabonye umuntu bakundana wundi, ashobora kuba yagusiga akaba yakwishakira undi muntu. Wa wundi mwabanye niba mwarangije kubana, menya yuko nyine yabaye wawe by'akaramata. Ariko niba ukundana n'umuntu, niba ukundana n'umukobwa, niba uri umuhungu ukundana n'umukobwa cyangwa se uri umukobwa ukundana n'umuhungu, mukaba mukundana gusa, menya yuko anytime abonye undi akunda kurusha wowe, yahita yisangira undi muhungu cyangwa se undi mukobwa. Niyo mpamvu niba ukunze umuntu, ngiye ku giti cyanjye, niba mumaranye imyaka ibiri, mwakagombye guhita mubana cyangwa se mugafata icyemezo. Ariko muje imyaka y'ubukure, iyo mumaranye imyaka 5, amahirwe aba make yo kuba mwabana. Mushobora kubana ariko amahirwe aba make yo kuba mwabana. Kubana rero, iyo ubanye n'umuntu bikurinda kuba wajarajara cyangwa se hari abandi bantu ushobora kuba wakwiyumvamo. Ibi bivuze iki rero? Niba ukundana n'umuntu, ukundana ni kwa kundi ukundana n'umuntu yazabona undi akunda kukurusha agahita ari we yisangira. Kubana ni hahandi nyine mwabanye, ariko bitandukanye n'ubucuti busanzwe cyangwa se abandi babana mu mageto, biratandukanye. Rero ibi bintu uko ari bitanu nizere ko mubyumvishije. Niba ugeze kuri uyu muntu tukiri kumwe, salute, uri umuntu w'umugabo, Imana iguhe umugisha. Kanda subscribe, ufungure inzogera kugira hatazagira video n'imwe igucika iturutse hano. Guys, ku giti cyanjye nabifuriza urukundo rwiza, amahoro, umunezero, umubano. Tukaba turi kurebera hamwe ibintu bitanu. Niba ariho ukigera kuri iyi video cyangwa se ukaba wihutishije, twarebye hamwe ibintu bitanu: icyizere, amafaranga, kwihangana, kubana
gukundana. So rero amahirwe y'Imana abane namwe, mbifurije kugira ejo heza, mbifurije kugira ahazaza. Muri video tugiye gutangira kujya tubahereza video nyinshi. Nshimira abantu bahora bari update, bahora turi kumwe bakadasohoka muri inshuti zanje z'akadasohoka. So guys, mwumve yuko nanjye mbakunda, mbahoza ku mutima. Wowe urebye iyi video ukayigeza ku musoze wa Imana iguhe umugisha. Salut umuntu w'umugabo, ndabakunda cyane. Reka duhure mu zindi video zitandukanye ndi kubategurira vuba vuba. Imana ibarinde. Bye bye, ciao ciao.